Uyu muntu ndamufasha iki koko? Kuko rero nafite ikibazo gikomeye cyane. Ahubwo se bura se ugaba afite ikibazo cy'inzara. Weruka kurya se? Oya, nabuze cyo ndya. Na kintu negeze ndya nabona musomo numwe wa makano ko kurya soko nibana. Nagikura he? None se nta babyeyi ugira? Nambo ngira. Yangaretse gire tirewe mu doka. Reka dushirura mu cyacu turi ko yamusengera. Baba we, se koko kuki si yahindutse koko? Hi guys, mwize mute? Mwarimo nkumbuye cyane se cyangwa ni bya bindi byanyu nago mujya mukumbura umuntu. Ni Fani nkakagaruka, ni Fani TV show, tujye kuzatubahereza ibiganiro bigiye bitandukanye, amakuru agiye atandukanye kandi meza, inkuru nziza cyane, n'ibintu bigiye bitandukanye. Murabizi ntabafite nago narya kandi ntabafite nago nabasha kuboka inago naseka. Muri byishimo byanjye rero, murabizi neza bantu banjye ni mwebwe mutuma mbaho gukora subscribe byanyu no ku agutera comment nibyo by'ingenzi mu buzima bwanjye. Bwa buri munsi. Ya, rero ngiye ari umuntu bambwiye ati ameze nabi ariko ngiye kureba ni hano muri karitsiye. Nanye nende muri karitsiye murabona ko myambariye bisanzwe. Ndavuze ati reka nyene ndebe hakiri kare. Ahubwo reka mpite mfata akamoto kugira ngo ngereyo byihuse. Kamera mama. Twagenda ngafata akamoto. Undi twareba. Mota. Kamfata akamoto rero ngende ndebe kuntu gahunda zifashe. Mota. Wongeje sano hepfo ku rusengero. Hano hepfo gatoya. Katanari rero ubu ngiye gufata akamoto ngende ndebe kuntu byifashe kugira ngo ngereyo byihuse. Fani TV show hafi yawe rero, hafi yanyu. Komeza mugende mudukurikirana, mukore subscribe, mukore mutere comment, mukore na share. Tugende nta kibazo ni hano hepfo. Urabona ko ngiye kamera ma. Ufite ikibazo, niba afite ikibazo kimeze gute simbizi. Murakomeza mugende mudukurikirana. Ni hafi ariko impamvu ntuza akamoto akavumbi kameze nabi. Rwose muri no karitsiye yacu kameze nabi. Ako ntari bi. Aho tugiye sikuri. Mbega izuba we. Ramene imbwa akaza agahanga. Guys rero ndabona ndi kuhayasatira. Mata ntari bigendere. Gendere ndagarukira. Umva. Guys. Kubona wasanga rura mutipe wampamagaye. Bite musore? Ni byiza. Meze neza. Niwe wari uri kumpamagara? Sha naguhamagaye ahubwo watinze kuza. Hano mfite umuntu kandi batubwiye ko abanyamakuru bari abanyamakuru bita Fani TV show baza bagafasha umuntu uri ku muhanda cyangwa ufite ikindi kibazo icyo ari cyo cyose kugira ngo ufashe uno muntu kabisa. Nasanze ameze nabi cyane ararwaye. Nese ubwo urabona koko twamufasha iki koko? Nese afite ikihe kibazo? Kumva umubiri wose ndi kuribwa, umutwe sinzi. Numva nacicye imbaraga. None se reka nkubaze, uyu muntu uramuzi? Oya ntabwo muzi, nanjye musanze hano ndi gutambuka. Ndavuga ngo reka mubaze ukuntu bimeze. Mbona afite ikibazo gikomeye cyane. Rero hita mpamagara nimero yawe kubera ko nabonye ifasha abantu benshi cyane, bamwe na bamwe bagiye batandukanye. Ibyo byo gufasha siko narabivuye mu nsigaye nkicishaho amafilimi wa muhungu we. Uyu muntu ndamufasha iki koko? Kuko rero nafite ikibazo gikomeye cyane. Ahubwo se bura se ugaba afite ikibazo cy'inzara. Weruka kurya se? Oya, nabuze cyo ndya. Na kintu negeze ndya nabona musomo numwe wa makano ko kurya soko nibana. Nagikura he? None se nta babyeyi ugira? Nambo ngira. Ubusumu ndamufasha iki koko mana yanjye umuntu? Isona twamufasha iki koko? Hano hafi na nawe tikare ngo tumaze tumugurira amata. Kubona birasaba mu rugendo rurerure cyane kandi uri kubona afite ikibazo. Nese ubu turabigenza ute koko? Nese uri kuribwa he? Ni ukuribwa cyane inzara? N'inzara irimo ndaribwa, n'inzara irimo ndumva nshonje cyane, ndumva natameze neza. Nakubwa ni gakeya. None se mana yanjye uko binshanze koko? Ubusa ahantu hose abantu bose bajya bagucaho nta muntu n'umwe ageza gufasha? Reka nta n'umwe nabonye, ntacyo bageze bamfasha.
Mana yanjye. Nese musore utuye he? Ngiye no ya Kicukiro. Hano mu Kagarama nuko nayinje hano ku banyamakuru ngo ndebe uko bimeze. Aba bunda bigenza ne koko mana yanjye. Ko binchanze sinanjye. Mana yanjye. Mwese uri kumva mwese ute? Ninzarase ninzara irikundya turamufasha imana yanjye nuko aritsinda yo kari mbi cyane nese utahe hese basi ngo tugushakire moto igucure nami kaitara ruguru araruguru se tumufashe iki naho kompite ubu ngubu nafashwe ndi kugasozi una kirengera mfite umva reba kuntu umusindagize ngiye kimwamufasha uyu muntu akeneye amasengesho niko bimeze cyakeneye amasengesho tugende tugende ikintu tumufasha nta hantu hano hafi sari boutique mu kuryama gura akaji byibuza akamwondora koko he turebe uburyo twiyaranje tubanze tumujyane tumugeze ku munyamasengesho reba ikibazo afite ariko nako wajya ngo sinzi ko niho yagiye aryama ahantu habi basi uryama ku gipangu cy'umukire ninde yewe ahangaha ni imbaraga za zigarukiye ubwo wari wiyoroshe gutya abantu bose guca nta numwe nakureba nirihumwe wandebye akuzi kisi maze kwangirika isi yarangiritse neza neza reba hano ku muhanda nkaha ngaha araryamye ahangaha abuze n'umuntu numwe ko ugira ikintu amufasha Je ne sais pas si tu es là. Tukamwicara tukamuganiriza tukareba ikibazo afite byo buze umuntu akamurebera naga fantara kuri boutique akamwondora niko bimeze utireye ikintu tumutsinda cyo kureba umva suru umusore wa si wamuterura koko wahagurutse tukareba ko twiyena tukagenda haguruka umva ihangane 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 iguka iguka ihangane hagarara neza mushyiremo urukweto Je suis là. Kuri no z'ubukuntu ringana abantu babaye inyamaswa neza neza byararangiye gusubu akabura n'umuntu ufasha umuntu kwa musore fasha umuterure ukorera umugisha n'umundi wawukoreye kuva karu udutabaza muterure urumva ubasha gutanga yangare tugere tugere imodoka reka tumushyire uriya mukecuru tujya kuyamusengera baba we se koko kuki si yahindutse koko gukomeza tugenda ngo tumushyire iyo mukecuru usenga umusore aracyakomeje amufite habaye iki kandi nzaranyije bundi ko mbonye abantu bose banyuraga hangaha ukaba mwebwe mari ngo warwonaruye ubu ngubu ntabwo ibintu twavuze mugiye kunyica ntabwo tujye gukicwa ngo turi abanyamakuru natangiye imu mugiye kunyica we umusazi ntabwo tugiye kukunyica mugiye kumfasha kandi abandi banyuraga hangaha ntibamfashe ndonese abantu bose bateye kimwe oya Je ne sais pas si tu es là. Non, tu n'es pas là. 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 T
sibyo kwebwe nangariga nango turi abantu babi nkuko abandi bose bagiye bagucoba bameze sibyo sibyo yego kandi kuba tukugurira aka gafata niko twaye tugende aho tugiye kugera aho umururu arya sibyo nukuri hanga basi na mvirapa yifate kugira ngo twizere bana cyane ko aje gufataza ndoba muno kina cyake gureka nkomeze nyugufashe sibyo ariko ntago abantu bose ari bamwe sibyo tugende ikindi cya kabiri mu buzima ntukihebe ngo wumve wakwiyahura sibyo biriya bintu nibibi cyane ntukihebe imana irahari kandi ishobora byose sibyo yewe ndumva najya kwiyahura kwiyahura simaze bikagenda bitukunguka iki none se ubu ngubu ko ntacyo mbaye mbere yaho nashinge na rugero inzara iranyishe hoya nta kintu na kimwe wakora kuko rega imana igufiteho umugambi imana se ubuse nabyirwa n'iki ko imana yamfasha koko yanshyigikira nanjye uwo mukecuru yaramfashije yigeze kunsengera none se uvuga ko yaragufashije ubuse ngewe umuntu umeze gutya yamfasha koko ni ukuri biragenda neza humura umuntu umeze nkanjye umuntu umeze nkawe se wavukiye icyenda nk'abandi yewe ukuntu ungana n'ukuntu nsa sinzi ko yamfasha na yanjye guys byakomeye rero murabona noneho kugenda byamunaniye ariko ndabona tugiye kugerayo mana we kumva nahagiye nayana yanjye ese ni ahangaha kadukomange umwicaje hano atagwa mwicaze nkaha umwicaje aha kumva umeze ute ndikumva ndibwa se basi oya ndikumva ndibwa cyane ndumva meze nabi inzara imereye nabi uno mukecuru yadufunguriye ngo ni umunyampuhwe turebe ko hari ikintu yadufashe si gusa koko yamfasha ihanganye mu rugo nge ni kure y'ahangaho gato yari kwihanganye yewe reka mba nihanganye ndebe yo umazute usanze ku muhanda arwaye yari ameze nabi byatari noneho tura mbona afite ikibazo cyo kuba arwaye sinzi ukuntu ameze mbega byancanze ubu ngubu ngiye byancanze twabaye ibyo kunywa n'ibyo kurya ariko ndabona gifite ikibazo sinzi twaje kureba ngo umusengere sinzi umufashe bambwiye ko ujya ufasha abantu ukabasengera bagakira ubu rero ikibazo si ukubanza kumusengera ikibazo ni ukubanza umuntu akamuha icyo kurya no kunywa noneho twabona ahembutse tukamusengera ariko twamuha ibyo kunywa n'ibyo kurya kika niba sinzi uracyafite inzara se yewe inzara iranyishe ndumva inzara imere nabi rero ngende umunyamakuru uyu muhungu yampamagaye ndi umuturanyi wanyu ariko ngiye ntuye muri kano gace ko hirya mu banyamakuru nanjye rero yampamagaye amaze kumpamagara nanjye mpita mfata moto igitaraganya numva ko ari ibintu byoroshye mugeze iruhande mbura ikintu tumufasha tukamuguriye agafanta ariko nta mbaraga afite ikigaragara harimo n'inzara uyu muntu ahubwo niba ari ibintu byo kurya ari ikintu cyo kurya mufite wenda mwamufasha ukamuha ibintu byo kurya noneho byibuze ukamusengera nyuma ngwino tujye kugufasha tuguhe icyo kurya no kunywa noneho tumva mbese aho kujya wa murushye wamwihorereye ahangaha reka nzana agatebe nta kabaraga nawe nta kabaraga yewe n'agatebe wa muga nagwa uyu muntu yabasha kugira guhaguruka yewe nzamenyesha mwaba mugeze neza ariko se murabima koko murarega ntabwo abantu bose ari bamwe yewe simbizi kandi uyu mukecuru inzara iranyishe maze iminsi nk'itatu narya inzara imereye nabi ni ukuri ihangana azana agatebe agire ndumva nazungereye ndumva nenda kwikubita hasi yakazanye umurabageze ku bantu bagufasha rwose ntabwo gipfuye yewe
Guys.